Nabajije Claudine, nabanze: "Claudine, ibi ni ibiki? Kuki ibintu utigeze ubimbwira kare?" Arambwira ati: "Ibiki se, Clo? Ni ibiki ntakubwiye? None se mu byo wambwiraga ko urya, ko ibi ngibi utigeze ubimbwira? Mu by'ukuri ibi ni ibiki?" Arambwira ati: "Gerageza." Nuko ndavuga nti: "Reka nk'umuntu mukuru ndebe uko nakwikura aho ngaho." Mfata telefone, shyiramo alarm cyangwa se réveil y'iminota 2, ndenzaho iminota 2 kuri icyo gihe twari turi tugezeho. Hanyuma nkomeza kumwinginga, noneho iza gusona nkaho ari umuntu ampamagaye. Noneho ndavuga nti: "Okay, ihangane gato nitaba uyu muntu niwo dukorana, uretse gato njye kumwitabira hanze." Noneho usa n'uhaguruka nyine, nti: "Unyihangane." Arambwira ati: "Rero Claude, ukwiye kumva iki kintu." Ati: "Ntushobora kuva aha ngaha udakoze ibyo ugomba gukora."